Kosha, vaho hano. Icara hano tuganire. Niko. Yo. Ubu rwose uyu munsi ndashaka yuko tugirana ikiganiro cyiza. Mfite ikibazo kinkomereye, urumva? Wa mwana we, kubizi ko nakubyaye rwose kuva kera nawaga uwa mbere mu ishuri. Na nyoko murambagiza yambwiraga yuko wari uwa mbere. Ugize ngo? Wowe mu ishuri igihembwe cya mbere wabaye uwa nyuma, icya kabiri uba uwa nyuma, noneho iki cya gatatu urumva uzaba uwa kangahe? Wa 40. Kandi ikindi, impamvu muba aba mbere, mufite ibitwa binini. Umaze kubyimba. Ariko sha, ubundi ubwo wowe iyo ubona ufite agatwe kameze nk'agatsima bahoreje imbwa, niyo mpamvu yaba ituma uba uwa nyuma. Kuba uba uwa nyuma se wabikurikije abakuru, ko nzi ko njye na nyoko twabaga aba mbere kera twiga? Simbizi, ariko njyewe icyo nkeka, mwari mufite ibitwa binini, ariko njyewe mfite agatwe gatoya. Umaze kubyimba, umaze kujya None se uvugisha sha, ijinyori. Kwiga byarakunaniye, basi nzagutware kwiga amategeko y'umuhanda. Itegeko y'umuhanda? Ase byo uzabishobora, uba uwa nyuma no mu ishuri cyangwa ubanziriza uwa nyuma? Wese wazagiye kwiga. Oya, wajyana wowe, reka nkureke rwose, ibyawe sinanabyishimiye. Guharara si uko batereta, oya sibyo, si uko si uko, oya si uko batereta, oya. Ariko mugiye gusenga, oya? Tugiye gusenga. Ese koko abantu nkamwe murasengara? Umva, tugiye gusenga ubu. Umuntu umeze gutya wambaye imyenda ajya gusenga? Maze byantwara iki? Ubu wowe ugiye Ukuntu gusenga? nkunda Imana. Natajyayo. Wowe ugiye gusenga? Natajyayo. Ubwo se wavuga ngo ugiye gusenga, ukajya mu rusengero ukavuga uti ngo reka uhimbaze Imana koko? Reka mukuru, rukora yewe, ndayangiye ntanakwikundiye, eh? Ndaya ntakwikundiye rwose ahubwo. Tugende. Wowe se ugiye gusenga? Wowe ubu ngubu ni uwanjye rwose, nushaka wowe ugende. Naga gusenga ko mbona abonye umugabo. Mana, nkaba maze iminsi mu masengesho, kuki njyewe utampa umugabo nk'abandi? Ugize ngo? Mana, njyewe ibyo gusenga ndabiretse. Umaze kubyimba. Umaze kubyimba. Mbana n'ibiraya hano. Niko serate muko, ngerega n'ubundi ngenda ndagukunda, ndagukunda. Ni ryari serate uzajya ubona umwanya? Igihe cyose. Igihe cyose uzajya uboneka? Ariko njye n'ubundi ngenda ndagukunda. Oya, ntabwo uzi gutereta. Si uko batereta, oya sibyo. Yewe, kubera zigira ati Ntabyo uzi wewe, ntabwo nakwemera. Kubera iki serate ugomba gutangira? Ntabwo utazi gutereta. Ugize ngo iki? Ugize ngo ndavuze induru? Tuzongera dusubire ubwo nzaba nabyize, ariko sawa nyine. Bazirwaye rwa ruhungu, ntabwo narwemera. Urwaye nda, Yesu we, yo kuna ruto. Bazirwaye. Baba. Urwaye n'inda rwa ruhungu. Baba, we biraturagurika, yego. We, ni amazi agiye mu kirere cyo, ni amagi y'intuzi. Urwaye n'inda ruhungu. Arwaye inda. Eh? Mbana n'ibiraya hano, bikora ibibi, nta n'ikiza bakwikora, n'imiti ntibayifata. Yesu we, indaya. Izo ni Mbaya. za baby sheriff, ni za Byinshi, ibi byose n'uyu nguyu ni we. Dore uyu nguyu wambaye ngenga agiye kubatiza. Numva ameze nabi da. Ah! Ni iby'akaga gusa sha da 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 da, iyi kuyifata biragoye sha, reka nyirake, reka. Ah! Ni akaga gusa ahubwo kari urupfu rubi. Eh! We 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 we, zi n'ibindi, we we, ni mayoga, we we, cyane umuyaga, cyane umuyaga. Iyo nzoga iriho ngo tuyinywe. Cyangwa wasaze. Wasaze se Ngega ariko wasaze. Si we uhuruje ngo nituze tunywe. Inzoga iriya nywe se hano urafite ikiduramu cyangwa ngo uje kunywa? Kari wowe uhuruje se ngo nituze tunywe inzoga yiduhereye. Nese wari uri kumva ipfuruka hariya mu mibyare, wari wicaye uri mu bijya wajomba imanzi yajombaga agahe hariya muza mu Kivovu unywa amazi yawe. Nari ncanye ibikori none mpita mubuza agahe ahantu kari mpita nza kubera wari wamamaje inzoga. Nawe namamaje inzoga se BBC. Hariya ngo ngiye kubasura yewe ntabyo gusura. Kankunja ndagenda mbabeshya ko ndi icyamamare cyitwa Ndira, ndabeshya ko ndi icyamamare cyitwa Inseveni. Sorry ass DJ. Reka ngende mbabeshya ko ndi icyamamare cyitwa umupagatayi. Salama zanyu baniga, salama zanyu mwana. Pa, njyewe ikintu njyewe sinagifuza cy'igisazi kiranuka. Ugize ngo iki? Kiranuka se mwana? Ariko se ndanuka? Wakaba ufite amahembe yawe ni amahembe y'igare, wambwira ko ubwo bwaba ari ubuzima kare ngo bakwambitse ngo wambaye nk'ikigori kandi nizambaye dogo zonyine. Eh? Urifuza iki se sha? Njyewe tubaratabosi niwe niwe nizera ndarabyaye icyana cyiza. Icyana cyanjye se sha, nsa nk'uwibyaye kabisa. Icyo wifuza hano se mu rugo rwanjye? Rero ndashaka amazi yo kunywa, munywe amazi mu gakombe ninywende ko nakiberaho. Eh? Mbonye nigura amazi y'igihumbi ngo uje kunsaba amazi, ko mbona urankimbwa ireba ifaranga, urumva yuko naguha amazi yanjye kuri 1000? Mfasha wa cyana. Yewe. Yamuzi umuzanira amazi y'umureko cyangwa umuzanira amazi y'inzu yanywe nta Ariko cyangwa njyewe yareke nyakunywa. Ariko wejeje ibihwagari. Genda umuzanira amazi. Wejeje ariko ibihwagari. Ibihwagari se n'ubundi ngiye ko ndi umuhinzi w'ibihwagari. Eh? Nagira ngo wejeje bene ubu bwoko. Reka reka, nahinze ibihwagari bisanzwe. Barashya te. Aranambye pe. Ndabona rwose udataye. Ndagufatira, ndabona uri gususumira biteye ubwoba. Inka yanjye nyweye gazi. Cyaba rero kiragagaye. Waba we. Kiragagaye we, kiragagaye. Reka nawe si icyaka yari afite.